ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo Rwanda uyu ni umwanyamakuru ku buryo burambuye muri kumwe nangere onsika nzayire ndafatanya na Fidel Irizaba Imbuto. Minisiteri y'uburezi iratangaza ko ubwiyongere bw'abana b'abakobwa basoza ibyiciro binyuranye by'amashuri yisumbuye ari umusaruro wa gahunda zikomatanije zo guteza imbere uburezi bw'umwana w'umukobwa igihugu cyashyizemo imbaraga. Kuri ubu abakobwa nibo benshi mu banyeshuri bitabira ibizamini bya leta bisoza icyiciro rusange ndetse n'amashuri yisumbuye byatangiye kuri uyu wa kabiri mu gihugu hose. Ibindi kuri inkuru turabyazwaho na Calixte Kaberuka. Kurwunge rw'amashuri rwa Remera Protesta mu karere ka Kicukiro niho hatangirijwe ku rwego rw'igihugu ibizamini bya leta by'amashuri yisumbuye by'umwaka w'amashuri wa 2023-2024 byiciro bitandukanye. Abanyeshuri bemeza ko bafite icyizere cyo gutsinda bitewe no kubabonye umwanya uhagije wo gusubiramo amasomo yabo. Ibizamini twabyiteguye neza, abarimu batwigishije uko bikwiye, baduhaye revision mu buryo bushoboka, batwiteye mu buryo bushoboka, baduha n'umwanya wo gusubiramo ibyo batwigishije. Niyo mpamvu dufite icyizere cyo abana bagiye gutaha twe dusigarayo muri bya byumweru bitatu cyangwa bine kwa kwezi, bagiye gutaha twarasoje dutangira revision buri mwarimu aza bitewe na timetable yatanze akasubiramo ibyo yatwigishije, bakatuzanira ibizamini bakoze, bakatuzanira ibizamini by'ibindi bigo, bakagenda batumenyesha yuko ibizamini tuzakora nta kibazo kandi tugomba kuzatsinda ari uko twabishyizemo intege atari ukugenda ukaryama ukavuga ngo warigishwe n'umwarimu. Hirya no hino mu gihugu kandi abanyeshuri bafite ubumuga butandukanye basaga 600 nabo bakoraga ibizamini nk'abandi. Muri bo harimo Nkuranga Geoffrey na Yaturagiye Godance. Nyuma y'ikizamini cy'imibare bashimiye leta ko yateje imbere uburezi budaheza. Urugiye umwarimu aje kubitwigisha akabasobanurira akabasemurira, tugenda tumenyerana, ubundi nabo buri imwe na rimwe abumva tukabigisha kuvuga bikabafasha. Arashimira leta cyane kubera yuko nyine yazanye nyine ubwo burezi igatuma nda n'abarimu nabo bamenya amarenga kugira ngo bazajye babafasha babige hamwe n'abandi, kuko mbere n'ubundi hano kuri iki kigo mbere hahigaga batumva, ariko baje kongeramo abumva kugira ngo nabo bajye babafasha mu myigire yabo kugira ngo bajye batsinda. Yatangiye kwiga ariko kuba yakoze ikizamini yabonaga ari ibisanzwe, ubwo akavuga yuko amahirwe ari amahirwe nyine afite kubwe. Icyo yizeza ababyeyi ni uko azatsinda hanyuma akabona akazi keza. Ni ku nshuro ya mbere kandi abanyeshuri biga amasomo y'ubuforomo mu mashuri yisumbuye bakoze ibizamini bya leta. Abakoze ni 203 bamwe mu bakoreye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda bakaba bahamya ko byagenze neza. Niba twiga ibintu bijyanye n'ibyo mu bitaro gutera inshinge ariko bakongeramo imibare, nta kintu bakaba kitasabye imibare andi yo ku ruhande nayo turayiteguye kubera ko biruzuzanya. Twebwe ubwacu tugiye kubitangira ntabwo tuzi ngo biba bimeze bite, birumvikana gushyiramo imbaraga nyinshi zirengeje kugira ngo tuzatanga umusaruro igihugu kitwitezeho. Uyu munsi twatangiye ku isomo ry'imibare, uko byagaragaraga nta kintu batubajije tutize, umuntu wize neza ndakeka nashidikanya ko azatsinda, n'andi masomo y'ikiganga byose tubyiteguye neza ko twabonye igihe gihagije cyo kubyitegura. Minisitiri w'uburezi Twagirayezu Gaspard asaba ababyeyi kuzarinda abana babo gusiba ibizamini kuko bishobora kubadiniza mu myigire yabo, kuko iki kizamini gikorwa rimwe mu mwaka. Ababyeyi cya mbere tubasaba ni uku kangurira abanyeshuri babo kugera ku kizamini kare, kubera ko nubwo hari uburyo bwinshi buba bwashyizweho bwo gufasha abanyeshuri, ariko iyo umunyeshuri asibye ikizamini bitera ibibazo, kubera ko ni ikizamini kimwe gikorwa rimwe mu mwaka. Ababyeyi rero tukaba tubakangurira ko kuba imibare y'abana b'abakobwa bakora ibizamini bya leta izamuka buri mwaka ugereranyije n'abahungu. Minisitiri Twagirayezu Gaspard yemeza ko ari umusaruro mwiza urimo guturuka mu ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zikomatanyije leta yashyizeho no guteza imbere uburezi bw'umwana w'umukobwa. Murabizi imbaraga zagiye zishyirwa mu mashuri, ari amashuri ya segonderi ndetse n'amashuri abanza. Murabizi ibyagiye bishyirwamo imbaraga nk'ibyumba by'umukobwa cyangwa se ibyo twita gender responsive pedagogy dufite mu mashuri. Ibyo byose niba bigamije kugira ngo hatagira n'abana b'abakobwa nabo bashobora kwiga neza. Ibizamini bya leta bisoza umwaka w'amashuri wa 2023-2024 byitabiriwe n'abanyeshuri basaga 235,000 mu byiciro bitandukanye.
harimo abahungu basaga 1,500 n'abakobwa basaga 1,129 bakaba barimo kubikorera mu bigo bisaga 1,000 hirya no mu gihugu. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali. Abahanga mu mitekerereze n'imyitwarire ya muntu baragira inama ababyeyi ko muri iki gihe cy'ibiruhuko byaba byiza bagiye babana n'abana babo umwanya uhagije, nubwo haba hari izindi gahunda zitandukanye abana bajyamo z'imyidagaduro. Bosco Kwizera arakomeza. Abanyeshuri amashuri abanza n'ayisumbuye batari mu bizamini ubu bari mu biruhuko. Bamwe muri abo bashaka ibyo bahugiramo harimo abiga gucuranga ibikoresho bya muzika binyuranye, kubyina n'ibindi bijyanye n'imyidagaduro. Ntigurirwa Peter yatangije ishuri ryigisha muzika, naho Karine Karambizi afite itorero ryigisha kubyina. Nk'imyitozo ijyanye no kubyina karate, piano, gitari n'ingoma bakabyiga mu buryo buri professionnel, ko ku ishuri usanga babikora mu buryo nyine bwo kunyuraho gusa, ariko iyo umwana abyize neza akabyiga mu buryo buri scientific, hari ikindi gice cy'ubwonko gifunguka bigatuma atekereza neza, kandi na ya stress ku ishuri igasa nk'aho irangiye mu biruhuko. Ako ya mwana irwe kuri televiziyo areba ibintu bitari ngombwa, bamuzana hano ku mu giporoso tukabigisha. Abana benshi baza batazi kubyina, noneho ugasanga nyuma y'icyumweru baza baba batangiye kwerekana ko bamenye kubyina, bagakundana na bagenzi babo. Urumva tubigisha no gukundana na bagenzi babo, ugasanga nyine nabyo bituma bagaruka kenshi bakamenyera umuco, bakamenyera ikinyarwanda. Benshi baza batavuga ikinyarwanda neza kubera amashuri yabo cyangwa no mu rugo. Bamwe abanyeshuri bahahurira bemeza ko bahungukira byinshi kurenza kwirirwa bareba televiziyo no kujya mu bindi bibarangaza. Kubera iyo uri mu rugo nta kintu ubure gukora, ukiga ureba amateleviziyo bikakwica amaso, ukagenda urwaragurikaho kugira ngo uze wiga kuri David Temple ukaguma ukina imipira ya televiziyo, aho kugira ngo uze kuri David Temple wige umuzika. Mbaye njano muri vacances kwiga kubyina imbyino gakondo kugira ngo nzabone uko nyibyina mu myaka iri imbere. Njye n'abandi bana tubyina nano tumaze kubimenya tugerageza. Binduhura mu mutwe kandi ndabikunda, nkunda kubona abantu babyina kandi nkunda umuco nyarwanda. Iyo maze kubyina nka mora revision nkibuka ibyo twize nko kongera ubwonko ubwenge. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'uburezi REB Dr. Mbarushimana Nelson agira inama abanyeshuri gusubira amasomo yabo, ndetse n'ababyeyi bagatangira kwitegura bashaka ibikoresho n'amafaranga y'ishuri hakiri kare. Umwanya mwiza wo gukangurira ababyeyi bose kugira ngo batangire bashake ibikoresho by'abana babo, batangire bashake school fees cyangwa se amafaranga y'ishuri aho biri ngombwa, kugira ngo umunsi wo gutangira umubyeyi wese azaba yiteguye kohereza umwana ku ishuri adategereje ikindi cyumweru, ibyumweru bibiri. Umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu Professor Sezibera Vincent agira inama ababyeyi kwirinda imyumvire yo kwivanaho abana babareresha abandi, ahubwo bakagirana nabo ibihe bihagije. Ariko angana none ni ukwibutsa ababyeyi ko kohereza abana muri ibyo bikorwa ntibigaragare nk'aho ari ukubikiza. Ni umwanya wo kuganiriza n'abana, hari ibibazo bibaza, hari impungenge, hari ibyifuzo, ndetse no kumenyesha abana ko mwakwa kugenda bagenderera imiryango n'inshuti zabo hari ibyo bagomba kwitwararika. Tuzi urubyiruko rwacu muri no minsi inzoga, ibiyobyabwenge, inda no gufatwa ku ngufu kw'abangavu. Kuganiriza abana bamenye ko ibyo bihari babyitwararike ibiruhuko bitaba ibyago. Abanyeshuri amashuri abanza n'ayisumbuye bari mu biruhuko kugeza mu kwezi kwa cyenda, ubwo bazatangira igihembwe cya mbere cy'umwaka w'amashuri 2024-2025. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Abantu bo mu byiciro binyuranye bagaragaza ko kwita ku babyeyi bakuze ari inshingano ku bana babo, ndetse bagakebura n'abateshutse kuri izo nshingano kuko atari umuco mwiza. Kalisa Evarist aratugezaho inkuru irambuye. Mukimenyi Pelagia utuye mu kagari ka Buhimba mu murenge wa Rusatira mu karere ka Huye, abana be bose barashatse. Inzu atuyemo yayubakiwe n'umukobwa we nyuma yo gushyingirwa. Afite umwana wize ariko nta mashuri yabonye, ariko yabonye umugabo ufite wize.
ariko umuntu akoresha uko ashoboye kose akamfasha urumva ariko hariho n'utagufasha kuko narindi mu karuri mbonaranyubakiye mbona mbega nta kintu nanabura Mukacyubahiro Tereza n'undi mukecuru w'imyaka 87 tugiye gusura mu kagari ka Maryazo mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye mu rugo abana na Tuyishime Sara umukobwa abahungu be bamushakiye kugira ngo ajye amufasha kuko batuye kure Tuyishime Sara wita kuri uyu mukecuru avuga ko abana be bamufasha uko bashoboye ku buryo nta kintu abura Sara nawe nkubana n'uyu mukecuru umunsi ku wundi akamwitaho Sara ahamya ko bitari kuba byoroshye iyo uyu mukecuru aba adafite ababana be bamuzirikana arakuze adafite nyine umuntu umwitaho baramutereranye yababayeho nabi cyane cyangwa yahura n'ubuzima bakaba yaranitahiye ariko kubera ko afite abamureberera nta kibazo afite Kamana Theophile umuhungu wa Mukacyubahiro Tereza atuye mu mujyi wa Kigali ariko intere iri hagati ye n'umubyeyi we ntimubuza gukurikirana umunsi ku wundi imibereho y'umubyeyi we ndetse akanamugeraho kenshi gashoboka nubwo afite izindi nshingano nk'umugabo wubatse ntabwo rero nakubwira ngo biramvuna kuko ikoranabuhanga telefone yarabyoroheje iyo habaye ikibazo mpitanyaruka ntabwo huye ntabwo ari kure mu rugero rw'amasaha 3 mbanyarutse nkagerayo kandi buri munsi ndakurikirana nkamenya ukuntu yaramutse bakamuha telefone tukavugana tukamusuhuza akuvuga ko turiho nanjye nkuvuga ukuntu yaramutse yagize ikibazo ubwo nyine ngomba kwihutira kujya kumureba ntabwo rero navuga ngo kwita ku mubyeyi biramvuna kuko ni umubyeyi wanjye nta wundi muntu namusiganya nawe haba Umukiza Juvenal nawe ni umugabo w'imyaka 55 ukorera mu karere ka Nyanza ariko utuye mu karere ka Huye mu murenge wa Maraba ku nshingano z'urugo we n'umugore we biyegereje ababyeyi babo bakiriho kugira ngo babashe kubitaho abo babyeyi bombi yaba mama umbyara yaba papa ubyara umufasha wanje bageze mu myaka isaga 80 bivuze ko imbaraga bari bagifite batakizifite ubwo rero ababyeyi twarabiyegereje yaba mama umbyara afite atuye hafi yaho natwe dutuye hanyuma papa ubyara madamu we tukaba tubana kuko twabonaga ari cyo gishoboka kandi cyamufasha haba Umukiza akebura abana baba bari bagiye inshingano zo kwita ku babyeyi babo babibabaje ababa babikora babikosora kuko ubwabyo biragayitse kandi nabo ko biri kose bazasaza n'urugero rwiza babagomba guha nabo abana babo kugira ngo bibe umurage hari bamwe mu babyeyi bahamya ku mubyeyi aha ku isi yageranwa n'Imana umubyeyi asa nk'Imana si Imana ariko umubyeyi wakubyaye ugomba kumwibuka akugira ngo yandagare kandi yarakubyaye Mukayita Sire Mediatrice impuguke mu bijyanye n'ubumenya muntu imitekerereze n'imyitwarire ya muntu agaragaza ko kwita ku mubyeyi agasaza neza ari ukwiyaturiraho umurage mwiza bikaba ikinyuranyo kutabikora rero yashaje neza asajishwa nabo yabyaye bari umunezero asaza yishimye kandi agasiga umurage mwiza ku bana barazi ibyiza barazi ibyishimo atabavumye muzi neza ko na mu kinyarwanda yavuga ngo iyo bashaje nabi batitaweho bavumagura abana babo kandi buryo umuvumo urashobora kubaho urashoboka rwose umwana ashobora umubyeyi ashobora gusaza avumagura abana be uko abuza icyarya waraharara yanyagirwa n'injoro inzu yaramuguyeho ariko yibuka kwa byaye agatanga byinshi ku bana ntibibe bimugarukiye kandi atagifite imbaraga zo kubyikorera kandi nibyo byinshi yashoboye guhaha cyangwa kurema mu buzima bwe yarabishyize ku bana be agasaza nabi kandi yarabyaye agatanga byinshi ku bana nubwo yenda hariho igihe ubushobozi bwa bukeya ababyeyi ntibabone byinshi byo guha abana umwana iyo yihigiyeho niko bajya bavuga ariko uhiga ukuze uhiga ufite uwakwitayeho akaguha imbaraga no gukura neza ngo uzabashe guhiga nawe uronke ingaruka rero yagombye kuba nziza igasazisha ababyeyi bagasaza bashimwa baremye no bahaye abana bagasaza batanga imigisha ku bana nabo bakomokaho ari nako guha umugisha igihugu
no gushima imana yabahaye ubwo buzima barimo basoza ingingo ya 255 yitegeko nimero 32 akarongo kaberamye 2016 ryo ku itariki 28 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka wa 2016 rigenga abantu n'umuryango iteganya uburenganzira n'inshingano z'abana bakomoka ku mubyeyi cyangwa ku babyeyi bazwe mu gakakayo ka kabiri ivuga ko umwana agomba guha agaciro ababyeyi be kububaha no kubaha ibibatunga igihe babikeneye Karisa Evariste mu ntara y'Amajyepfo Dukomereza amakuru ajyanye n'ubukungu ndetse n'ubucuruzi aho imiryango itandukanye ihuza ibihugu byo muri Afrika harimo nka East African Community COMESA ndetse na SADC igiye gutangiza isoko rusange ry'ubucuruzi buhuza ibihugu bihuriye muri iyi miryango ni isoko ritegerejwe koroshya ubucuruzi mu bihugu bitandukanye bya Afrika nk'uko tibwirwa na Placide Ngirinshuti Ibihugu byo muryango Afrika y'Iburasirazuba East African Community wo muri Afrika hagati COMESA no majyepfo ariwo SADC byemeje gushyiraho isoko rusange rigamije koroshya ubucuruzi buhuza ibihugu birereye muri ibice bya Afrika ni isoko ryiswe Tripartite Free Trade Area muri rw'icyongereza rikaba riteganijwe gutangizwa ku mugaragaro kwa gatanu cy'icyumweru tariki ya 25 z'ukwezi turimo kwa karindwi u Rwanda ni kimwe mu bihugu bya mbere byashyize umukono ku masezerano ashyiraho iri soko rishya kuko rubitegerejemo inyungu nyinshi bikaba bisobanurwa na Antoine Kajangwe umuyobozi ushinzwe ubucuruzi n'ishoramari muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda so byose biruzuzanya byose ni programme za leta zigamije guteza imbere ubucuruzi zigamije gufasha abanyarwanda kubona amasoko kwagura amasoko yabo noneho tugakomeza na programme yo kwiteza imbere nk'abanyarwanda ndetse n'igihugu cy'u Rwanda Iri soko ry'inyabutatu mu miryango ya East African Community COMESA na SADC rije risanga hari irindi nk'iri rimaze imyaka irenga itanu ritangijwe ry'umuryango wa Afrika yunze ubumwe ariryo rizwi mu magambo y'icyongereza FCFTA ariko rikaba ritarabasha kugera ku ntego yaryo yo gukuraho imisoro ku bicuruzwa byambukiranya ibihugu bya Afrika Shaka Michel numwe mu bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka yabwiye radio na televiziyo by'igihugu ko bizeye igisubizo kuri isoko rishya rya East African Community COMESA na SADC aya yabara amahirwe yo koroshya yugiye gukemura ikibazo uhera hasi tugahera mu Rwanda tugahera kuri East African Committee tukajya kuri SADC tukajya kuri COMESA uko tugenda dukora practice bigenda bimera neza bizajya bituma n'izindi regional blocks zireberaho ku buryo dushobora guhuriza hamwe gutangiza iri soko rishya rya East African Community COMESA na SADC byemejwe n'itangazo ryashyizwe hagaragara n'ubunyamabanga bukuru bw'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba East African Community kuri wa kabiri Ni nyuma yuko igihugu cya 14 aricyo Angola gishyize umukono ku masezerano atangiza iri soko nk'umubare w'ibihugu byemerewe n'amategeko n'amabwiriza agenga iri soko kugeza ubu ibihugu 29 binyamuryango nibyo bigomba gushyira umukono ku masezerano atangiza neza iri soko mbere yuko aterana inama y'abakuru b'ibihugu by'imiryango yose itegerejwe mu mpera z'uyu mwaka turimo Placide Nyishuti I Kigali Banki Nkuru y'u Rwanda BNR iravuga ko kuri ubu mu Rwanda ibigo bitari by'imari cyangwa se bitakira amafaranga yo kubika ndetse n'abantu ku giti cyabo batangiye guhabwa uburenganzira bwo gutanga inguzanyo ku baturage ni mu gihe abakiriya ba serivisi z'imari hirya no hino mu gihugu bavuga ko ibi bizafasha mu guca ibizwi nka banki rambere byakorwaga rwihishwa bigateza n'amakimbirane mu baturage ibindi kuri Nkuru turabyezwaho na Tuyisenge Adolphe byo 500 nzajya mbyungukira 50,000 Hitimana Vedaste umuturage wo mu mugi wa Kigali avuga ko bwatangiraga akazi ku motari yagize ikibazo cy'amadeni yaramurembeje maze akitabaza abagenzi be ngo bamugurize amafaranga nawe azabungukire mu bizwi nka bankirambere ariko bakamuca inyungu y'umurengera iyo moto bamaze kwifata nabaye nkugwa mu kantu mu byukuri kwa kundi bavuga umuntu ari yahura natekereje kwiyahura ariko ntekereza naba nsize abana banje babiri kandi ari njye uhagurukira urugo ngenyine Nkareba nubundi kuba nafata inzira nkajya mu ntara nkabona nubundi nta n'ikintu nabangiyeho kandi nzi ko hari icyo ngiye kumanukana. Umuntu yandangira mbere rero ibyo 250 barambwira ngo buri kwezi zajya nishyura 50,000. Uretse Hitimana hari n'abandi baturage banyuranye bagaragaza ko bagiye bafata inguzanyo y'amafaranga kuri bagenzi babo bakabaka amafaranga menshi y'inyungu bikarangira baterejwe ibyabo cyangwa bigateza amakimbirane n'abagize imiryango yabo uburyo ubwo buryo ikibazo bukurura cyambere nuko ingwate uba watanze bayijyana kandi waruye amafaranga baguhaye bakayaguha ariko ugasanga n'ubundi bagutwara ingwate bitewe nuko utishyuye neza amafaranga wahawe ugasanga y'amafaranga ugiye kuyashaka kuri pressure mu gihe gitoya kandi cya kintu cyari kigufitiye akamaro hagati yawe n'umuryango wawe ugashiduka
haje amakimbirane hagati yawe n'uwaguhaye amafaranga n'amakimbirane hagati yawe n'umuryango wawe kuko cya kintu utanze ingwate cya gifite akamaro hagati y'umuryango wawe. Kuva mu kwezi kwa kane umwaka ushize, Banki Nkuru y'u Rwanda BNR yashyizeho amabwiriza agenga abatanga serivisi z'imari batakira amafaranga abitswa. Muri aya mabwiriza, abantu ku giti cyabo n'ibigo bashobora kuguriza amafaranga abaturage ariko bahawe uburenganzira na BNR ndetse bakubahiriza ibikubiye muri aya masezerano uyarenze hagahanwa. Sekamondo Jean Claude ni umukozi wa Banki Nkuru y'u Rwanda BNR. Abaturage ari nabo bakiriya ba serivisi z'imari bagaragaza ko ubu buryo bugiye kurushaho kubafasha kuko ngo none habatanga inguzanyo bazaba bazwi kandi bakorera mu mucyo, ibizagabanya ingorane zose zajyaga zibaho mu bizwi nka Banki Rambere. Ariko rwose mutubabare icyo kintu cyo kuvuga ngo Rambere igiyeho izwi na leta ku buryo umuntu azajyajyamo azwi cyangwa n'uwambuye agakurikiranwa ku buryo buzwi, nta bantu bamuteye ngo bamufate mu ijosi batere hejuru bazaca mbese ka cya kintu cyo kuba waratangaga inguzanyo ukatanga inyungu ndende bizaca mbese kuba umuntu aziteza imbere. Urumva nimba wenda nk'umuturage yakugurizaga kujya kuyaguha ugasanga bibaye ikibazo, ariko nimba biciye muri ofisi urumva uzajya ujya kugurizwa ahantu hizewe ubashe no kwishyura ushizeho umwete. Impuguke mu bukungu akaba n'umwarimu muri kaminuza Dr. Mutemberezi Fidel agaragaza kuretse kuba ubu buryo buzafasha abaturage n'abazashora imari muri uru rwego bazabyungukiramo kuko ubusanzwe amafaranga yabo bayabitsaga muri banki ku rwunguko ruto, ikindi ngo bizanafasha mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu. Biba byiza icyo bita liquidity, amafaranga asirikira cyangwa se atembera mu bukungu iyo yiyongereye biba byiza. Iyo facilite mbese ni nk'umuntu ufite burya amafaranga ni nk'amaraso aba atembera mu mubiri, by'amaraso ahari ku bwinshi ameze neza bituma ubukungu bugenda neza. Finansoma donc uzama economic activities iyo ziboneka ku buryo bwihuse kandi buboneye bituma ubukungu bwiyongera. Mu ibwiriza rya BNR nimero 65/2023 yo kuwa 25 z'ukwezi kwa kane mu 2023 harimo ibyiciro 4 by'abashobora gutanga izi serivisi hagendewe ku gishoro cyabo kiva kuri miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda ku muntu ku giti cye kikagera kuri miliyoni 500 ku bimina n'amatsinda. Banki Nkuru y'u Rwanda BNR ivuga ko kuva ubu buryo bwakwemezwa ibigo 20 bimaze guhabwa uburenganzira bwo gutanga inguzanyo bitakira amafaranga abitswa nani deposit taking financial services. Tuyisenge Adolf, i Kigali. Ikigo gicuruza ifatabuguzi rya televiziyo cya DSTV cyatangaje ko nyuma y'imikino y'igikombe cy'ibihugu by'i Burayi kuri ubu gikomeje kugeza ku bakiriya babo imikino ya shampiyona zo kuri uyu mugabane muri mwaka 2024-2025. Iki kigo kandi kikaba cyizeza abafatabuguzi bacyo ko na serivisi zose bazegerejwe. Ni inkuru ya Jean Paul Turatsinze. Mu kiganiro n'abanyamakuru umuyobozi mukuru wa DSTV Auguste Muhirwa yagaragaje ko muri iki gihe cy'imyiteguro y'umwaka mushya w'imikino muri za shampiyona zikomeye i Burayi igeze kure ko imikino yose izerekanwa ku mashene cyangwa imirongo ya DSTV, kandi n'ubundi bwoko bw'imikino nabwo bukomeze kwerekanwa. Tuzerekana shampiyona y'Ubwongereza, ya Espagne, La Liga, Serie A mu Butaliyani, tuzerekana Champions League, tuzerekana Europa League. Ubwo rero imikino hafi ya yose tuzayerekana kandi yose. Hari uburyo ki twagiye tuganira kare mbabwira ni hari abadafite uburenganzira bwo kwerekana iminsi yose ya Champions League, twebwe tuba tuyerekana kandi nk'uko mubizi imikino ibera icyarimwe, dufite Super Sport channels nyinshi ku buryo umuntu akurikira ekipe ye atarwa ngo baraguhitiramo iminota 5-3 igitego gusa, ahubwo niba uri umufana wa ekipe runaka uzaba ufite shene yawe yerekana uwo mupira. Icya kabiri ku ikoranabuhanga warukomojeho
nuko ubu ngubu ushobora gukurikira imikino ukoresheje telefone yawe. Uyu muyobozi Auguste Muhirwa yavuze ko serivisi bazegereje abafatabuguzi ku buryo n'abakeneye ifatabuguzi bandi batakigorwa no kuribona. Biroroshye kuko dufite abaduhagarariye twarabongereye cyane arenga 300 mu gihugu cyose, uburyo umuntu abatuye hose abasha kubona aho yagura DSTV. Cyakabiri, kubera ko dukoresha satellite, aho waba utuye hose amashusho akugera hamwe kimwe n'umuntu utuye hano i Kigali. Icya gatatu ni uko umuntu ashobora kwigurira ifatabuguzi akoresheje telefone. Ntibigusaba niba abonema yawe irangiye uri muri salo, ntibisaba ko ujya gushaka umuntu. Niba abana bari mu rugo uri ku kazi ntibagutegereza ngo ubanze utahuye. Ikigo cya DSTV cyagaragaje ko kubera ikoranabuhanga rikoreshwa ndetse no kuba bafatira kuri satellite amashusho yabo ari HD agaragara neza kandi mu gihugu hose. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Twongeye kubaha ikaze amakuru ya televiziyo y'u Rwanda. Twerekeze mu karere ka Gicumbi, aho nyuma yo kwishakamo ibisubizo bakiyubakira ibiro by'umudugudu ndetse n'ivomo n'amavomo rusange abiri. Abaturage bo mu mudugudu wa Rugaramani mu murenge wa Byumba baravuga ko kuri ubu noneho ngo igikurikiyeho ari ukuzana murandasi ndetse na kamera z'umutekano. Reka ibindi tubwirwe na Theogene Twibanire. Kuva ku bana 42 n'ibice 20% bari mu mirire mibi muri 2019, bakamanuka bakagera kuri 19 n'ibice 20% muri 2024, ni imibare itari mibi akarere ka Gicumbi kishimira ko kagabanyije. Binyuze muri gahunda zitandukanye nk'uko visimya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mbonye Ntwari Jean Marie Vianney abisobanura. Amahirwe dufite mu karere kacu ka Gicumbi, aho twagaragaje nk'amata nk'urugero, twagiye dushishikariza muri muturage ngira ngo ugire ugasanga ari umuturage udafite inka atari yagiye ubushobozi bwo kuba yorora inka, yajya kurwaza imirire mibi wa muturanyi we akamukamira. Ikindi ni uko nk'abagoronome mu cyo twita food security cyangwa se gahunda kwihaza mu biribwa, nabo twagiye dukorana inama kenshi ubukangurambaga kugira ngo abaturage babashe kwitabira ubuhinzi. Uretse izo gahunda, mbere nigaragaza ko hari ababyeyi nabo ubwabo bamaze gusobanukirwa ko guha abana babo umwanya biruta ubundi butunzi bwose bashakisha ijoro n'umunsi bataruhuka, bakibagirwa abana babo bakagwingira nyamara nta cyabuze muri firigo zabo na stock, abandi bagahora bavuga ko ari abakene gusa. Neko igikoma kikarara muri teremusi. Nk'uyu mubyeyi bigaragara ko atishoboye, ariko bavuga ko umwana we adashobora kugwingira. Nta kandi kazi agira usibye kubyuka mu gitondo cya kare ajya gukubura umuhanda. Mu masaha yose amara mu muhanda, amaboko ye aba ari ku mukubuzo, umutima uri ku mwana we ku buryo atabura uko abigenza ngo ajye kureba uko ameze mu rugo aho yamusize. Ubundi amasaha mba nashye mba ndi kumwe nawe, ntabwo nabura umwanya wo kuba ndi kumwe nawe. Ngomba gushaka ibiryo byiza birimo imboga, nkamushyiriramo n'izo ndagara, nkamushakira n'icyo gikoma kirimo ifu z'imvangavange, noneho nkamushakira n'imbuto igihe mbona nabonye uburyo bwo kuzimuha. Akarere ka Gicumbi niko karere ka mbere kabona umukamo w'amata uri hejuru cyane mu gihugu ugereranije n'ahandi, kageze nibura kuri litiro 1600 ku munsi. Iki cyonyine kiremerera abanyagicumbi kuvuga oya kwigwingira. Uretse ayo mata, abadafite ubushobozi bwo korora cyangwa gukamisha, Leta ibagenera inyunganiramirire zitandukanye. Ariko hari ikibazo. Mu nama yahuje inzego zitandukanye zaba iz'ubuyobozi ndetse n'iz'ubuzima, hari abagaragaje ko amata bitashisha kibondo, bamwe mu babyeyi bayavana ku kigo nderabuzima bayajyana ku isoko. Tujyapimana iyo tugiye muri follow up tumaze gutangisha cyo umuyobozi wanjye arabizi ndamamuzana, wagerayo ugasanga shatirongo izageze muri community ni mbarwa nigeze kubasorera, arambwira ati none se abantu tugiye kubafunga uburenganzira bw'abana bwatugombwa biragenda bite? Nta mubyeyi wakwemerera ko ibi abikora.
birahanirwa. Visi Myambonye Ntwari yavuze ko iki nacyo bagiye kukivugutira umuti. Muri kagasha kacu kamuturanye njyango ngiye tugena ne mu iterambere, wa muturage ufite kuba yagushashya kibondo, wa muturanye we hari abaturanye beza cyane tugira bakadufasha gukora tubyita parrainage. Ba akabasha ku gukurikirana wa muturanye we hanyuma yagana muri zanzira zo kuyagushashya kibondo umuturanye akamubuza kuba yakora iki gikorwa kitari cyiza. Amata ya shisha kibondo ni kimwe mu bintu bikomeye cyane bivana umwana mu mutuku uvuba. Nyamara ababyeyi bayagurisha baba bavuga ko amafaranga bakuramo agurwa ibindi umwana yarya kegura ibondo kandi bigahaza benshi. Ariko ikibazo kiragira kiti iyo bataguha amata ngo uyagurishe wari kubigura iki? Teogene twibandire igicumbi. Nkuko mubibonye yari inkuru yagarukaga ku bijyanye no kurwanya igwingira n'imirire mibi mu bana mu karere ka Gicumbi, aho imibare igaragaza ko myaka itanu ishize aka karere ka Gicumbi kagabanyije ku buryo bufatika imibare y'abana bagwingira, bakaba ndetse bafashe n'ingamba zo kurushaho gucunga gahunda z'inyunganiramirire zitangwa na leta muri ako karere. Tukiri mu majyaruguru, reka twerekeze no mu karere ka Gakenke, aho abakorera mu gakiriro k'ako karere ka Gakenke biganjemo urubyiruko bavuga ko bakomeje inzira y'iterambere babikesha imyuga yabafashije kwihangira imirimo ndetse no gukorera hamwe. Turabibwirwa na Robert Byiringiro. Muri ako gakiriro ka Gakenke higanjemo imirimo y'ububaji no gusudira. Hitayezu Emmanuel na Gashabizi Elias bavuga ko batagikorera mu kajagari. Katarubakwa mbese aha ngaha twebwe twakoraga hirya no hino hano mu murenge wa Gakenke. Nuvuga ngo impande mu nkengero z'umujyi hose twaga tuhafite amasarumara. Noneho tumaze kubona izi nyubako z'akarere twazi tuza twibumbira hamwe tuba mu makoperative. Aka gakiriro katari kaza twakoreraga hirya no hino mu cyaro, urumva nahita nk'umungu zacu. Ariko agakiriro kamaze kuhagera twarihuje twese hamwe nk'abantu bakora ubukorikori. Ubu aho tugeze ubu turabasha gukora ibirakabinini. Ba rwiyemezamirimo baturutse hirya no hino baraza bakaduha akazi. Ndakeka wenda umuntu baho no mu gakiriro ashobora kwigurira inka, ashobora kwiyubakira inzu akayibamo. Urabona ko aho twagereye mu gakiriro twabashije no gushaka imashini zishoboye akazi. Urumva ko ni byinshi tumaze kugeraho. Urubyiruko rurimo rwacikirije amashuri, abiga bakora imenyerezamwuga n'abasoje amashuri bavuga ko aka gakiriro ari igisubizo ku mbogamizi bahuraga nazo. Ku bwanjye aka gakiriro kaje gakeneye kandi ubuyobozi bw'agakiriro bwarakoze, kuko abenshi hari abava mu ishuri bakiri bato ugasanga babuza aho bigira imyuga. Ku bwanjye njye karamfashije kandi murabibona bari kuduteza imbere, kuko usanga nta musore winaha muri hafi agakiri wananirwa kwiyubakira inzu cyangwa se kubaho neza. Abakorera muri aka gakiriro ka Gakenke bibumbiye muri koperative Copremega igizwe n'abanyamuryango barenga 30. Mu gakiriro k'akarere ka Gakenke gakorerwamo imyuga itandukanye yiganjemo ububaji, gusudira ndetse n'imyuga yo kudoda. Aho urubyiruko rurenga 200 nirwo rumaze kungukira ubumenyi nabwo bwabafashije kwiteza imbere. Iyo twaranyaga amashuri ni uko twaburaga ahantu twigira imyuga tukajya nk'ahantu hakora. None umuti nyine batwegereje ahantu ho kuza turakorera abaduha turageze mu iterambere. Byafashije kubaho neza no kwiteza imbere. Agakiriro k'akarere ka Gakenke gakoreramo abarenga 80 hakiyongeraho n'abandi 66 n'abatandatu biga ibijyanye n'ubudozi. Mu myaka isaga 8 ishize habarurwa urubyiruko rurenga 270 rwanyuze muri aka gakiriro ka Gakenke bimenyereza imyuga itandukanye. Robert Byiringiro mu karere ka Gakenke. Mu karere ka Nyagatare ho abatuye ndetse n'abakorera muri centre ya Humure iri mu murenge wa Karangazi barishimira ko iyi centre ikomeje kwaguka mu bucuruzi, gusa bakagaragaza ko hari ibikorwa remezo bakeneye kugira ngo barusheho gutera imbere. Ubuso bwa kilometero kare 550 zigize umurenge wa Karangazi, nyinshi muri zo kuva na kera zakorerwagaho ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi ku kigero cyo hejuru. Gusa nanone hanabaga ibikorwa by'ubucuruzi hanini ku muhanda mugari Kigali Kayonza Nyagatare ka Gitumba, ahafatwaga nka centre y'ubucuruzi ya Karangazi. Gusa amaginga ya mu kagari ka Rwisirabo havutse indi centre nshya y'ubucuruzi ya Humure igenda ikomera.
mu ntangiriro z'umwaka 2022 yakuza hanini bitewe no kwiyongera kw'abakora ibikorwa by'ubucuruzi ndetse ari nako ubuyobozi bwite bwa leta bwajemo bukangurira abaho kuvugurira isantre. Mutesi Hop ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Karangazi. Yatangiye kuba santre muri 2022 bitewe n'abaturage babigizemo uruhare, bari bahubatse amazu, wabonaga ko ari amazu ataramera neza, ariko buri muntu wari wese afite inyota yo gucuruza. Tubashishikariza kugira ngo bacururize ahantu heza, batangira kuvugurura no guhereza inzu zabo agaciro. Ibikorwa byiganjemo by'ubucuruzi, udukiriro n'ibindi bitandukanye nibyo bakorera aha, bavuga ko biteze imbarutso mu iterambere. Icyakora nanone bakagaragaza ko hakeneye ibikorwa remezo birimo isoko rya kijyambere. Ariko ngo hanubatswe n'umuhanda wa kaburimbo wagira uruhare mu gutuma ba mukerarugendo banyura aho bavuye gusura Parike y'Igihugu y'Akagera babasigira icyashara. Iyo imvura iguye abakiriya bahita bagenda, ntabwo bagaruka kubera isoko riba ritubakiye. Tubaye dufite nka kaburimbo byaba ari byiza, abantu benshi hano hantu bahishimira kandi banahakunda kubera yuko ni santere y'ubucuruzi nziza. Uyu muhanda duhuza n'Akagera uca hano, turamutse tubonye umuhanda bakadukorera umuhanda twarushaho gutera imbere kandi byaba ari byiza cyane. Mu gushaka igisubizo cy'ibyifuzo, umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague avuga ko ari gushaka ubushobozi bwo kubaka uyu muhanda, naho ku kibazo cy'isoko ngo habonetse umufatanyabikorwa uzaryubaka bagasezerera agasoko gato bafite ubu. Muri iyi minsi twabonye umufatanyabikorwa witwa Eclaf, akaba yaratangiye kubaka isoko rito riciriritse. Rero turimo turashaka ubushobozi, ari mu bafatanyabikorwa, ari mu bushobozi bw'akarere, ahubwo ubushobozi buzabonekera rero tuzakomerezaho uriya mufatanyabikorwa azaba agejeje. Ku bijyananye n'umuhanda, dufite abafatanyabikorwa nabwo batandukanye, inzego za leta zitandukanye harimo RTD, uko rero ubushobozi buzajya buboneka rwose ari uriya muhanda wa Humure, umuhanda izakorwa. Uku gukura kwa santere ya Humure kwatumye bimwe mu bikorwa byakorerwaga muri ya Karangazi isanzwe iri ku muhanda wa kaburimbo Kagitumba Gabiro Kayonza Kigali bigenda byimukira muri santere ya Humure buhoro buhoro. Ubusanzwe ariko santere y'ubucuruzi ya Karangazi ni imwe muri santere z'ubucuruzi zunganira mu mujyi wa Nyagatare, aho uyu mujyi wa Nyagatare nawo ari umwe mu mijyi yunganira Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda. Olivier Tuyishimire, mu karere ka Nyagatare. Dusubire mu karere ka Gicumbi, nkuko nari nabikomojeho kare, aho abaturage bishatsemo ibisubizo biyubakira ibiro by'umudugudu ndetse n'ivomo rusange. Kuri ubu bakaba bavuga ko bagiye noneho gukurikizaho kuzana murandasi ndetse na kamera zicunga umutekano. Theogene Twibanire arakomeza. Umvaho ko madamu Muhineza Marie Chantal ushinzwe amakuru muri uyu mudugudu asobanura umuzi w'igitekerezo cy'abagize uyu mudugudu. Twabonaga kubona serivisi dusanga mudugudu mu rugo no kumusanga mu kazi aho ukorera mu karere twabonye bigoye. Noneho twicara nk'abaturage bose barugarama mu nteko rusange baburi wa kabiri, dufata icyitezo cyo kuzamurika twibakira ibiro by'umudugudu tujye tubona serivisi bihagije. Amafaranga mwayakuye hehe, byagenze bite? Amafaranga yaturutse mu baturage, buri muntu uko yishoboye yagiye atanga tugenda tuzamura urinda wuzura. Nta mafaranga, nta nkunga za leta zigeze ziboneka. Leta atanga angahe? Biterwa, ufite 500 yahereye kuri 500 n'abatanga 10,000 gutyo bose baratanga. Byabatwaye amezi 8, bakoresha miliyoni 8 buzuza inzu nziza, ibyumba 3, icyumba cya mudugudu bakoreramo, icyo bise icyumba ntangamakuru kirimo ibyo bakenera byose kumenya kuri uyu mudugudu ndetse n'icy'inama. Cyane cyane mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo, nk'uko duhora tubishishikarizwa na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tugashaka uburyo twakwikorera tudategereje ngo Leta iradukorera ibingibi, ahubwo nkatwe nk'abaturage nk'uko ahora adutoza, tugashaka icyo tugomba gukora cyateza imbere igihugu ndetse no mu mudugudu wacu by'umwihariko. Baje tukeneraga serivisi zo mu mudugudu, tugahamagara mudugudu ugaho duhuriye nabo, akaba ari aho inshuro nyinshi ugasanga mu gitondo turamukomangira, wenda atarava no mu rugo ugasanga nimugoroba. Byakoze ku mutima wa Minaloc maze ibaha igikombe giherekejwe na miliyoni 1.5. Badakuyeho n'ikuta na rimwe, bahise bayakomaho andi maze bubaka ivomo rusange rifitiye n'indi midugudu akamaro. Iri vomo ryacu rifatanyije n'iyi korotire ni miliyoni 1.8.
Nino mitugudu tuhana imbibi haru mutugudu wa Nyarubande, mutugudu wa Mucheri, akagarama tuhana imbibi. Abano hano hari site ya y'ibizamini cya prime nabo kubona amazi byarabagoraga, ariko ubu ngubu kuva aho Rugarama ishyiriye ivomo hano babona amazi vuba kandi nko mu mudugudu wa Nyarubande. Uyu mugezi watuvunnye amaguru cyane rwose, kubera ko waje hafi yacu, ubundi twavomaga kwa Padiri Kureyeri no mu rubyiniro, ako kuva umugezi waza hano rwose dufite ishema ryawo. Icyo twavuga kuri uyu mudugudu wa Rugarama ni uko ushoboye, abayobozi babo barashoboye. Abaturage bose bo muri uyu mudugudu uko bangana bari mu 2022, icya rudasumbwa cy'abagabo n'icya mutima w'urugo cy'abagore. Imihigo irakomeje kuri bo, ariko noneho ngo barateganya n'ibindi bintu bikomeye bishingiye ku mutekano n'ikoranabuhanga. Turateganya gushyiramo internet kugira ngo amakuru yose abikwe muri mudasobwa, kamera z'umutekano kugira ngo iturinde ibyo biro, ku buryo uzaba udafite ubushobozi bwo kuyigura tuzamufasha dukuye muri ibyo bimena. Ubu mushaka ko umuntu wese agira kamera iwe? Yego, bishobotse. Niyo ntumbero ingo 201. Abaturage 171 bari mu masibo 9 nibo bagize uyu mudugudu wa Rugarama uri munsi neza neza ya stade ya Gicumbi mu kagari ka Nyarutarama mu murenge wa Byumba mu karere ka Gicumbi. Ni umudugudu ufatwa nk'intangarugero kuri gahunda nyinshi zaba iza Leta cyangwa se izo ubwabo bishyiraho. Theogene Twibanire, Igicumbi. Reka noneho dukurikira amakuru y'iteganyagihe twateguriwe na Meteo Rwanda. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mutegurirwa na Meteo Rwanda, mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. Ikirere cyo kuri tariki ya 23 Nyakanga 2024 cyaranzwe n'izuba ryari ryiganje mu bice byose by'igihugu, nk'uko ifoto yafashwe n'icyogajuru ku masaha yo kuyicamunsi igaragaza ko ibicu byari bike mu Rwanda. Ni nako duteganya ikirere cyejo ku itariki ya 24 Nyakanga 2024. Reka duhere ku bipimo by'ubushyuhe turebe uko ku masaha y'itondo biriwe byifashe. Turateganya ko mu masaha y'itondo igipimo cy'ubushyuhe kiriwe kiri hagati ya degrees Celsius 11 ndetse na degrees Celsius 17. Hateganyijwe ko mu karere ka Nyabihu ariho ko karere kazaba gafite igipimo cy'ubushyuhe kiri hasi ugereranyije n'ibindi, n'ukuba ko ariko hazaba hakonje ugereranyije n'ahandi mu gihugu. Mu masaha ya mbere ya saa sita nta mvura duteganya. Turateganya yuko ibicu bizagaragara, ariko n'ubundi mu turere twose tw'igihugu hateganyijwe ko izuba rizaba ryiganje. Ni nako biteganyijwe ku masaha yo ku gicamunsi. Ku gicamunsi nabwo turateganya yuko ikirere cy'u Rwanda kizarangwa n'izuba rizaba ryiganje mu bice byose by'igihugu. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe kiri hejuru kuruta ibindi, ni degrees Celsius 30 ziteganijwe mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Ahandi hasigaye mu gihugu hateganijwe ko igipimo cy'ubushyuhe ku masaha yo kugicamunsi kizaba kiri hagati ya degrees Celsius 22 ndetse na degrees Celsius 29. Turebe umuyaga uteganijwe uzaba ari umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 3-5 ku isegonda, ndetse uyu muyaga ahenshi uzaturuka mu bice by'iburasirazuba ugana mu bice by'iburengerazuba. Nugera mu burengerazuba uzahura n'umuyaga uzaba uturuka mu burengerazuba. Iyi miyaga rero nubwo uzahura nta mvura iteganijwe, ahubwo hateganijwe ko ibicu bizakomeza kugenda byiyongera. Dukomeza turareba iteganyagihe ry'indi minsi 5 iri imbere duhereye ku munsi w'ejo. Turakomeza guteganya yuko tuzaba turi mu bihe by'izuba ryiganje, nubwo dufite isangano ry'umuyaga ririmo guhurira muri ibice by'iburengerazuba, cyane cyane bigatuma tugira ubuhehere bw'umwuka wiyongera biturutse kuri iyi miyaga ihehereye iri mu bice bya Kongo. Dusoze tubabwira yuko ku itariki ya 24 izuba rizarasa saa 12:02 za mu gitondo, renge saa 12:11 z'umugoroba. Murakoze kuri iki iteganyagihe, tubararikira ryo ku munsi w'ejo. Mugire ijoro ryiza.
makuru avuga amahanga twerekeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho umuyobozi w'urwego rushinzwe kurinda abakuru b'ibihugu arirwo rwa Secret Service n'ababaye bo Madame Kimberly Cheto kuri wa kabiri yeguye ku mirimo ye nk'uko byemejwe n'ibiro by'umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House. Ni nyuma y'uko uru rwego runenzwe cyane kuba rutarakoze akazi karwo uko bikwiye, hakarinda habaho umugambi w'abashatse kwica Donald Trump wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika urimo kwiyamamaza ashaka kongera kuyobora iki gihugu. Trump yarashwe n'umusore imyaka 20 isasu rifata ugutwi kw'iburyo bwo ari mu bikorwa bye byo kwiyamamaza muri Leta ya Pennsylvania tariki 16 z'uku kwezi kwa 7. Nyuma y'uyu mugambi wo gushaka kwica Donald Trump, abanyamerika baba abo mu ishyaka ry'aba Republican cyangwa se nabo mu ishyaka ry'aba Democrat bahise batangira gusaba Kimberly kwegura ku mirimo ye ari nabyaje gukora kuri uyu wa kabiri. Madame Kimberly Cheto yeguye ku mirimo ye nyuma yuko ejo ku wa mbere kandi yemereye imbere y'abagize inteko ishinga amategeko ko urwego ayoboye rwakoze ikosa rikomeye ryo kudacunga neza umutekano wa Donald Trump kugeza ubwo habaye umugambi wo gushaka kumuhitana. Izi nshingano yeguyeho yari yarazishinzwe na Perezida Joe Biden mu mwaka w'2022. Tugeze ku musozo w'amakuru twari twabateguriye mu izina ry'abagize uruhare mu kuyategura no kuyabagezaho. Turabashimiye cyane mwese kwa mwakurikiye, mukomeze kugira ibihe byiza no kunogerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.